Yesu ashimwe, reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Zekariya 3 umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Haravuga ngo, marayika abwira abari bamuri imbere ati, nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yoshuwa ati, ngukuyeho gukiranirwa kwawe, kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Ndategeka nti, nimumwambika igitambaro cyiza mu mutwe. Nuko bamwambika igitambaro cyiza mu mutwe, bamwambika n'imyenda. Marayika w'Uwiteka yari ahagaze aho, umwami ashimwe. Iyo tugeze kuri iri jambo mu iki gice cya 3, uyu urebye umutwe w'iri jambo, haravuga ngo Yoshuwa umutambyi mukuru akizwa ibyaha bye. Iyi Mana iki gitondo ni Imana idukiza ibyaha byacu, ni Imana itubabarira iyo duciye bugufi tugasaba Imana imbabazi. Erega Imana iradukunda iyo tutinangiye, iyo twemeye. Data wa twese aratubabarira. Haleluya, iyo tumusabye imbabazi aratubabarira. Ni Imana y'ubuntu, ni Imana y'imbabazi, kandi atubabarira ku buntu nta kiguzi. Uko byaba bimeze kose, icya mbere ni ukumenya ngo ndi umunyabyaha, ndeka nsaba Imana imbabazi. Ndi umunyabyaha, reka negere Imana. Ndi umunyabyaha, ahubwo nkeneye Imana, nkeneye Yesu wabinkuraho. Amen. Uwo marayika abwira abari bari imbere ati, nimumwambure imyenda y'ibizinga. Abangaba n'abari bari kumwe na Yoshuwa, kuko Yoshuwa niwe bagombaga kwambura iyi myenda y'ibizinga. Maze abwira Yoshuwa ati, ngukuyeho, uyu ni marayika none hari kubwira Yoshuwa, ngukuyeho gukiranirwa kwawe, kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Hano kuri uyu murongo wa 4 ni ukuvuga ngo marayika yaje gukuraho Yoshuwa ibizinga. Isengere muri iki gitondo, ahantu hose mu buzima bwe hari ibizinga, uyuhagize amaraso ya Yesu. Dufite amaraso ya Yesu ahantu hose. Ku ikanzu yacu twiyuhagire, icyaha cyose cyari kiturimo tukihane. Yesu aracyateza ibiganza ngo atwoze, Yesu aracyateza ibiganza ngo atubabarire. Ni umwanya mwiza kandi yemeye kubidukuraho. Ngo ngukuyeho gukiranirwa kose. Gukiranirwa ni ibyaha. Maze abwira Yoshuwa ati, ngukuyeho gukiranirwa, kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Ni ukuvuga ngo turambara gukiranuka. Hari ikanzu yera de abakiranutsi baba bagomba kwambara, yera, igenewe abakiranutsi, itariho ikizinga na kimwe, itariho n'icyaha na kimwe. Tugomba gukiranuka. Turi ku isi y'ibyaha, ariko birashoboka ko twahaba dukiranuka. Birashoboka ko twahaba tuvuga ukuri. Birashoboka ko twahaba tudasambana. Birashoboka ko twahaba tutiba. Biracyashoboka. Imana idushoboza. Birashoboka. Ibyaha ni byinshi sinabivuga ngo mbirangize, ariko birashoboka ko twahaba. Nubwo ari isi y'ibyaha, nubwo ari isi y'umuriro ikoresha abantu ibyaha, ariko birashoboka ko twahanyura amahoro. Birashoboka. Birashoboka kuba mu isi y'ibyaha ariko ugakiranuka, mu izina rya Yesu Kristo. Turashimira Imana itubabarira. Ikintu dutandukanaho n'abapagani ni uko twebwe tuza tukihana, tugasaba Imana imbabazi, tukiyuhagiza amaraso ya Yesu, tukikuraho inzandiko zaturegaga, tukikuraho ibihano by'ibyaha, tukikuraho imivumo y'ibyaha. Kristo ahabwa icyubahiro, kandi Imana ihora iteza imbabazi. Iracyari ku ntebe y'imbabazi. Uyu munsi duhawe andi mahirwe yo kwihana. Reka twongere twitekerezeho, uvuga ngo ni ibihe byaha bigisigaye mu buzima bwanjye iki gitondo. Ni ibihe byaha Imana, icyaha runaka, niba ari n'ingeso, wihane, umuntu yihane. Twongere twisuzume. Ku murongo wa 5 bavuze ngo, ndategeka nti, nimumwambike. Bamaze kumwambura ikanzu y'ibizinga, umuntu amaze kwihana, maze kwikuraho byose ibyaha, amafuta, umuga byose, hanyuma ngo nimumwambike igitambaro cyiza mu mutwe. Haleluya. Hari igitambaro cyiza cyo mu mutwe abera bambara, abajya mu ijuru bambara, aba Yesu bambara. Imana ishimwe. Ngo nuko bamwambika igitambaro cyiza mu mutwe, bamwambika n'imyenda.
bamwambika n'imyenda. Haleluya. Ngo marayika w'Uwiteka yarahagazaho. Icyampa igitondo tukemera kwambura ubushwambagara bw'ibyaha, tukemera kwambura amakanzu yagiyemo ibizinga, tukemera kwambura ibitumye Imana irakara, ibitumye Imana itanezerwa, tukemera kumaramaza, tukemera kuva mu byaha, tukayemerera Imana, tukakira imbabazi, tukicara mu mbabazi, tukemera kuba mu buntu bw'igorogota. Nicyo Yesu yapfiriye, cyo cyajyanye Yesu ku musaraba, kugira ngo tubabarirwe, kugira ngo ibyaha byose byari bituriho biveho. Haleluya. Abyishyiraho, we nta cyaha yagiraga, arahanwa ku bwacu, arababazwa urupfu rubi. None se kuki ayo mahirwe twayiteshe? Ayo mahirwe tuyiteshe kandi Yesu yaradupfiriye, kandi twe tubonye akanya keza ko kwihana. Reka iki gitondo twisubiremo. Ni ibihe byaha bikiba mu buzima bwawe utarashobora kureka? Ni iki kiba kigendana? Ni hehe hakunaniye? Kandi aho hantu hakunaniye umuntu aricara akahasengera, akabwira Imana ngo Mana, iki cyaha cyahindutse ingeso. Ikintu iyo gikozwe igihe kirekire gihinduka ingeso. Niki cyaha cyahindutse ingeso. Mbabarira ukinkize, mbabarira ukinkureho, mbabarira unyoze. Nk'uko Yoshua yogejwe akamburwa ikanzu y'ibizinga, timbabara izindi ngeso zose naraziretse, atariko ikizinga nsigaranye ni iki ngiki. Niwe uzi ikizinga ugifite, niwe uzi ikizinga kikwandurije ikanzu y'abajya mu ijuru. Yo, Imana idutabare. Icyampa tukemera uyu munsi kwambara umwambaro mwiza w'abakiranutsi, w'abakijijwe. Data dutabare. Cyangwa tukemera ibyari byaratwanduje, tukihana bikatuvaho. Aho twari twiyandurishije ibyaha, tukihana bikatuvaho. Amahirwe y'uyu munsi ni ngo, ese uremera? Ndemera kwihana ngo Yesu ankureho ibyo bizinga, hanyuma nongere nambara ikanzu yanjye nshya, nkomeze urugendo rw'abajya mu ijuru. Ingeso akazinkiza, ingeso zabaye nk'indwara, zabaye insubira kenshi, akabihanagura, akabinkiza, nkaba mushya, nkemera kuba mushya, nkagendera mu nzira nshya y'ukuri. Ukuri ni Kristo. Haleluya. Reka dusenge. Yesu, ndagushimiye kubwira ijambo. Ijambo ryawe ni ubuzima, ndagushimiye. Ijambo ryawe ni umuti, ndagushimiye. Ijambo ryawe riroza, ijambo ryawe riravura, ijambo ryawe ni ryiza. Ndagushimira ijambo tuzana iki gitondo. Ni igihe waje kutwoza, ni igihe ababyemeye bakicasi bakagusaba imbabazi uribagirire neza mu izina rya Yesu. Ni igihe cyo gusubirana amakanzu yacu Mwami. Hari aho twari twandujwe n'isi, hari aho twari twandujwe na Satani n'umubiri, hari aho twari twayanduje ubwacu, hari aho ibihe byari byaratwanduje, hari aho Mwami Yesu twagiye twandura ikanzu tugasanga iranduye. Tugirira imbabazi Mwami, tugirira imbabazi igitondo. Babarira imitima yacu Mwami, babarira ibyaha byari bikigenda muri twe, babarira ingeso zari zikigenda muri twe. Tubabarire Yesu, duteze ibiganza imbere yawe. Tubabarire Mwami w'abami. Hindura rwose, hindura mu buzima bwacu, hindura mu bugingo bwacu, hindura Yesu, hindura ibyambaro by'ubushwambagara twari twambaye, biduhindurire Mwami, maze utwambike gukiranuka, utwambike Yesu, utwambike Yesu, tubohore ibyambaro by'uburetwa bw'ibyaha twari twambaye. Bidukureho Yesu, bidukureho iki gitondo, bidukureho uyu mwanya, bidukureho izi saha. Bihanagurwe ku mazina yacu, bihanagurwe mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Ubushwambagara twagendanaga budukureho rw'ibyaha mu izina rya Yesu. Ahubwo tube bashya, twambike kurabagirana, utwambike urukundo, twambike ingeso nziza, utwambike amahoro, twambike gutungana, twambike kwera rwose mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Yesu, uyu munsi wandikeho ko ari wowe waje kuduhindurira imyambaro, kandi natwe twemeye guhindurirwa imyambaro. Twemeye kwambara imyambaro mishya wazanye, twemeye kugenda dukiranuka, twemeye guhagarara aho ushaka Mwami, ni mu gukiranuka. Twemeye gukora ibyo gukiranuka. Turashaka kuzakubona Yesu, turashaka kuzabana nawe Yesu. Uyu munsi uganze Mwami, mu mirimo yacu dukiranuke, mu byo turimo dukiranuke, mu byo dukora dukiranuke, aho twerekeje amaboko dukiranuke, mu ngo zacu dukiranuke, mu bana bacu dukiranuke, mu abo dusengana dukiranuke. Yesu Kristo, dushobozwa byose nawe uduha imbaraga zo gukiranuka, uduha imbaraga zo kuzibukira ibyaha n'igisa nacyo, uduha imbaraga tujijuke muri wowe Yesu. Urakoze Mwami,
none n'iteka ryose. Mwuka wera urushaho kuganza. Haleluya, haleluya, amen. Umunsi mwiza, ntibajye gukora subscribe kuri channel yacu, channel yawe, kugira ngo uzajye ukurikirana amasengesho ya buri gihe mu gitondo. Uko video igiyeho uzajye uhita uyibona, usangize n'abandi nabo bajye baza bisengere, bige gusenga, bafungure umunwa, babyuke basenge mu gitondo mu izina rya Yesu, bashyire Yesu hejuru, umwami wacu wadupfiriye. Haleluya, shalom.